ntabwo igihe cyashyiriwe iherezo twinjira mu iteka ryose aho turi mu gihe cy'ubuzima byose byashyizwe muri wowe ari biri mu ijuru ndetse no mu isi kugira ngo uzi ijuru n'isi ubuzima bwawe buganze hose kandi muri byose Shalom shalom ubuntu bw'umwami Yesu bubane namwe mwese aho muherereye ndabasengeye ngo ubuntu bw'umwami bubakurikirana aho mujya hose mu byo ukora byose mu byo urimo byose ngo imiryango igufungukire ijuru ryigaragaze riri muri wowe ryimanifeste hanze yawe imbaraga z'Imana zikugote ntihagire ikintu na kimwe ubura mu byo ukeneye mu izina ry'umwami Yesu. Ni umugisha cyane kugira umwanya wo kumva amakuru nk'aya atangaje ahishura ibintu bitangaje kandi bikomeye byabaye anazo mbaraga zabyo. Imbaraga z'ubutumwa bwiza si uko buzaba, imbaraga z'ubutumwa bwiza ni uko byabaye. Icyo rero nicyo gikomeye, kumenya ko ikintu cyabaye. Ni nk'uko waba urira ariko iki kintu kizaba reka ngo urugero, imagine ufite konti, uramutse ufite konti noneho akaba hari nk'amafaranga yenda ukeneye cyangwa utegereje cyangwa se wifuza n'ibiki byose, nukarira ukayivuga uti ngewe sinzi igihe nazayabonera, uyashaka uyifuza rwose. Noneho mu by'ukuri amafaranga hakaba umuntu gutya akayashyira kuri konti yawe ariko ntubimenye ndetse ntuzi icyo ufite, ntuzi ikiriho wowe, ahubwo mu bitekerezo byawe uzi ko hariho ubusa, nta kintu, kuko by all means, kuko urabizi ko atari we wayashyizeho. Uri kubibona, urabizi ntabwo ari njye wayashyizeho, nta n'umuntu wenda wampamagaye vuba aha ngo ambwire. Mbese ni nk'ukuntu, ni muri ubwo buryo urumva ntayahari tu, urumva ntayahari, ariko wagira gutenda ugacekinga cyangwa usa nko kwirebera cyangwa ukajya kubona ukabona amafaranga, kuko ariko ntiwari ubizi ko ariho. So icyo ndi gushaka kwereka ni icyo rero, ni nk'uko ikintu gisanzwe gihari ariko nta makuru ufite. Iyo nta makuru ufite nyine bisa nkaho nta cyabaye, nyine nta gihari. Imbaraga z'ubutumwa bize rero si uko bizaba, ni uko bihari. The announcement bicyo nyine ndi gukora ni nk'uwo wa muntu nyine waza kubwira ariko kuri konti yawe checking ari iki, ari amafaranga yawe, ukavuga uti guteze konzi ko. So nibyo rero ndi kuguha amakuru y'ibyabaye, y'igisanzwe gihari, y'icyo icyo n'icyo ufite muri Kristo Yesu, kuko icyo ngicyo nicyo gihatse byose. Umuntu wese, Abakorinto ba kabiri igice cya 5:17, umuntu wese yari muri Kristo aba ari icyaremwe gishya, bya kera biba bishize dore byose biba bihindutse bishyira ijambo, dore byose biba bihindutse bishya. Dufite amaversion atandukanye avuga ku by'ibya kera biba bishize byose bigahinduka bishya, mu rwego rwo kugufasha gusobanukirwa kurushaho. Reba urugero muri NEB haravuga ngo and a new order has already begun. Muri iyi version iravuga ngo imikorere mishya yatangiye gukora. The new order has already begun. Oh my. So iyo avuga ngo ibya kera byarashize dore byose biba bihindutse bishya, mwari muzi ko n'igihe cyahise kiba gishya. That temps turi gukoreramo, igihe turi gukoreramo gitandukanye n'igihe cyari kiriho mbere y'uko
byose bihinduka bishya, kuko iri jambo byose byahindutse bishya bishatse kuvuga n'igihe nacyo kirimo, kuko byose harimo n'igihe nacyo ni ikintu nyine, so nacyo cyahindutse gishya. So turi mu gihe gishya uyu munsi. Tubisamarizinga mu magambo asanzwe abantu benshi bumvisha ariko batarumva ko yimplika byinshi birushije ibyo baze ari byo bintu kuba muri Kristo, ariko kuba muri Kristo nicyo gisobanuro cy'ibindi byose. So hari synonyme, hari impuzanyito dushobora kwita iryo jambo rimwe ryitwa kuba muri Kristo Yesu. Bishatse wavuga kuba mu gihe gishya, bishatse wavuga kuba mu isi nshya, ushatse wabyita kuba mu buzima bushya, ushatse wavuga kuba mu rwego rushya, ushatse wavuga kuba mu bugingo buhoraho, ushatse wabyita kuba mu gituza cya data, ushatse wabyita kuba mu gihe cy'ubuntu, ushatse wabyita kuba mu gihe cy'itorero, ushatse wabyita kuba ingingo z'umubiri wa Kristo. Donc hari amasinonime ariko ari gushaka kuvuga ikintu kimwe. Kuba mu gihugu cyera turabera muri Kristo. Si izo zose z'Imana zarasohoye muri Kristo Yesu, niho zasohoye. A new order has already begun. Ordre nshya, iburyo ibintu bigomba gukora mu buryo bushya bitandukanye na mbere byamaze kuboneka, byamaze gutangira. Muri TCNT ubwo ni version nayo ivuga ngo and a new life has begun, maze kandi ubuzima bushya bwaratangiye. So ubyite ordre nshya, imikorere mishya, cyangwa se ubyite ubuzima bushya, bari kuvuga kimwe. Muri version yitwa WNT iyo ikavuga ngo a new state of things has come into existence. Uburyo bushya bw'imiterere y'ibintu bwamaze kubaho. The new state of things has come into existence. A new state of things that includes you. Uburyo ibintu bikwiye kuba bishya, uburyo ibintu bisigaye ari bishya byamaze kuba, ni ukuvuga harimo nawe. Si isengesho rikomeye ni ugufunga kw'amaso yacu tukabona. Kon, version ya Kon iravuga ngo and behold all has become new. Itegereze byose byabaye bishya. Mofi ikavuga ngo the new has come. Ibishya byamaze kuza. Indi version ya Phil ikavuga ngo everything has become fresh and new. Ibintu byose byabaye bishya. Ningo kuvuga wari ufite wenda inzu ishaje, imodoka ishaje, inkweto zishaje, imyenda ishaje, ukagira gutya bikaba bishya, brand new, ukagira ngo ni wigeze ugikoresha. Ni nk'icyo, ni nk'iyo twinkling of an eye, the twinkling of an eye, ngo mu kanya nk'ako guhumbya ikintu kikaba gishya gutyo. Ari kuvuga ngo it's new, ari kuvuga ngo nawe you became brand new, wahindutse mushya. Oh my. So niba hari umunyabyaha uhinduka umukiranutsi, niba hari umuswa uhinduka umunyabwenge, niba hari inyuma uhituza imbere, niba wari mu mwijima uhindutse umucyo. I mean, haba change, impinduka. Ba, version yitwa ba, a new life has come into being. Ubuzima bushya bwatangiye kubaho. WMS yikatubwira ngo a new condition has come. Hari condition wari urimo, ngo none haje indi condition. Ya indi ya mbere yakuweho, haje indi condition. A new condition has come. Indi mibereho, ubundi buzima, ubundi buryo bwo kubaho bwaje. Oh, believe it, my brother, my sister. Believe it. Byizere. Ibintu bishya, byizere no kubibona gutyo, no kubibona gutyo. See that way. Oh, I pray. A new condition has come. Oh, glory.
kondisiyo yindi yaje, iya mbere yakuweho. Imana ishimwe cyane. Reba Word version iravuga ngo they have been replaced by new conditions, ngo byasimbuwe n'imibereho mishya. So ushobora gufata umwanya wo kumva aya makuru, wahumiriza amaso, waba usenga uko byameze kose, attitude yawe ni ngombwa. The attitude, iyo uri kumva ijambo ry'Imana, attitude ufite idetermina niba biri bufate cyangwa bitari bufate. So urabizi, iyi ni imbuto, ijambo ry'Imana ni imbuto, umutima wawe niwo murima. So ni wowe udetermina niba umurima wawe uri mwiza cyangwa ari mubi. Urabyakira cyane ubyakira, ushaka kubisobanukira cyane ushaka kubisobanukirwa. Ni no gusobanukirwa gushingiye kuri attitude. Iyo ufite attitude yiteguye kumva urumva, iyo utiteguye kumva nyine ntabwo wumva. So ndagira ngo ubyumve mu buryo burenze ubwo ndi kubivuga. Take advantage of it, we profit. They have been replaced by the new condition. Mani kukubwira akakanya mu byakera byasimbuwe na condition nshya. So niba hari condition wari ufite muri wowe cyangwa kuri wowe, bibone ko bisimbuwe na condition nshya. Kuko iri jambo riri timeless, nago rigira igihe, ni iry'iteka ryose. Kubw'ibyo rifite imbaraga, guhera igihe ryavugiwe, uyu munsi n'ejo hazaza. Any time igihe cyacyo cyose twarivoma amazi yo kunywa, na amazi y'ubugingo adudubiza mu nda yacu kugeza iteka ryose. So ntabwo bigira umupaka. Meze nk'igitare cyabakurikiraga iminsi yose, aho bajya aho bashaka kunywera bakanywera. So nawe uyu munsi ufite isoko y'amazi turuka muri aya makuru y'agakiza twahawe. Imana ishimwe cyane. His old self is gone and a new one has taken its place. Iyo ni Gray version yavuga ngo a new one has taken its place. Hari ibishya byafashe umwanya wabyo. Oh glory. Hari version ivuga trans iravuga the old has gone, the new has come. Ibishya byaje. Hari BLKWLD ivuga ngo a new state of things has come. Uburyo ibintu byabaye bishya, imiterere mishya y'ibintu yaje. Everything has become new about him. Ni Knox iravuga ngo everything has become new about him. Ngo kuri uwo muntu ngo ibintu byose biba byahindutse bishya. Kuri uwo muntu ibintu byose irebe, ariko wibone muri Kristo Yesu, ngo uraza kubona ibintu byose binduka bishya. Oh my, ariko ubutumwa bwiza n'imbaraga y'Imana. Oh my. Reba Trenches bivuga neza cyane, iravuga ngo all is new and wonderful. Ngo byose ni byiza kandi birahebuje. All is new and wonderful. Byose ni bishya kandi birahebuje. My. Muri version ya CP iratangajeyo iravuga ngo the old guy is gone. See? The old guy is gone. Noneho yarangiza agasobanura, ubwo bari kuvuga ngo umuntu wa kera, uwo muntu wa kera mwani muzi yaragiye. Look, a new man has appeared. Itegereze umuntu mushya yahise ahishurwa, yahise azahagaragara, yahise aboneka. Muri make njyewe wa kera yagiye, hari njyewe mushya. A new guy, a new man has appeared. Wowe mushya uhise uhishurwa muri Kristo Yesu. Nta gisimbura uku kuri n'aya makuru atangaje. Muri make biranatangaje ko law version yitwa gutyo iravuga ngo a new man has been created. Ngo umuntu mushya abaremwe, umuntu mushya aba yongeye kuremwa, umuntu mushya aba yongeye kuremwa. Umva STNLY iravuga ngo a new world has at once opened unto him. Ngo isi nshya kuri uwo muntu yamufungukiye. Isi nshya kuri uwo muntu yamufunguriwe.
isi nshya kuri uwo muntu yamufunguriwe. Oh my my, dushobora gukomeza on and on, ariko icyita rusange ni kimwe: isi nshya uyirimo muri Kristo Yesu. Ibyo byitwa kuba mu ijuru mu buryo bw'umwuka. Ndasenze ngo amaso yawe afunguke abone ibi bintu mu izina ry'umwami Yesu. Shalom shalom. mu yandi magambo